Ndabahaye mwiriwe mwese nshuti banywanyi bacu mwebwe mukomeje kubana natwe mu biganiro n'amakuru tubatunganiriza ngaha kuri Iyakure TV. Iyakure TV ni mbonesha kure imwe rudende ibashitsako amakuru yizewe, amakuru atosoye, amakuru aba yatohojwe n'itsinda ry'abamenyesha makuru b'inzobere mu karere k'ibiyaga binini maze tukayabashikiriza mu buryo bwihuse. Turi kwigenekerezo rya gatanu ukwezi kwa gatanu umwaka w'ibihumbi bibiri na mirongo ibiri na gatatu. Muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ibintu bikomeje kudogera hagati y'abarwanyi ba M23 n'igisirikare cya leta FARDC. Ubu noneho igisirikare cya leta cyamaze gushinga pozisiyo zikomeye cyane muri teritwari ya Nyiragongo aho abiyita Wazalendo. Iyi ngiyi ni ya groupe y'abarwanyi igizwe n'imitwe y'inyeshyamba ariko irimo gukorana na FARDC, ndetse hakaba harimo n'abamerisenyeri ubungo bo bamaze gushinga za pozisiyo zabo zikomeye cyane mu mayira yose yinjira mu mujyi wa Goma. Hari ubwoba ko umujyi wa Goma waba ugiye kugabwaho ibitero bikomeye n'abarwanyi ba M23 nk'uko amakuru turimo kuronka tuyavanye muri service durance nyuma za FARDC arimo kubyemeza. Amakuru kandi arimo gutangazwa n'abasirikare bakomeye muri FARDC aravuga ko bamaze kuronka amakuru akomeye yemeza ko abarwanyi ba M23 baba bagiye kugaba ibitero bikomeye cyane byo kwigarurira umujyi wa Goma. Mu makuru twabagejejeho mu kanya gatambutse twababwiye ko abarwanyi ba M23 barongowe na koloneli Nzenze bamaze gushinga ibitwaro bikomeye cyane hafi ya parike ya Virunga, ndetse amakuru ava mu gisirikare cya Kongo akavuga ko ari ibitwaro bikomeye cyane abarwanyi ba M23 bakomeje kuronka, mu gihe kandi bemeza ko ngo ubu bufasha M23 yaba irimo kubuvana mu gihugu cy'u Rwanda. Societe Civile muri teritwari ya Nyiragongo iravuga ko yabonye umurongo muremure w'abarwanyi ba M23 barimo gusatira parike ya Virunga, ndetse hari n'amakuru avuga ko abandi barwanyi barimo gusatira uburengerazuba bw'umujyi wa Goma banyuze mu gace ka Mikeno bakanyura muri parike ya Virunga, bityo rero ngo bakaba barimo gusatira agace karimo abasirikare b'u Burundi mu burengerazuba bw'umujyi wa Goma mu gace ka Sake ndetse na za Kirorirwe. Aya makuru yose rero arerekana ko mu burasirazuba bwa Kongo ibintu bikomeye, ndetse Monisco nayo iravuga ko ifite amakuru y'uko M23 yaba irimo gutegura ibitero bikomeye cyane byo kwigarurira umujyi wa Goma. Amakuru kandi arimo gutangazwa n'abasirikare bakomeye muri FARDC abarimo General Mpezo, baravuga ko M23 ngo irimo kwisuganya kugira ngo igabe ibitero mu mujyi wa Goma, ariko General Mpezo akavuga ko M23 itazarusyaho. General Mpezo ubwo yarari imbere y'abasirikare ku igenekerezo rya gatatu uku kwezi kwa gatanu hariya mu mujyi wa Goma yabwiye abasirikare ba FARDC ko bagomba kurwana ku mujyi wa Goma, ndetse ababwira ko nta musirikare ugomba kuzongera kwiruka mu gihe M23 izaba igabye ibitero. Mu majambo ya General Mpezo yavuze ko mu minsi ishize abasirikare ba Congo bagiye batentebuka cyane imbere y'abarwanyi ba M23 mu bice bya za Kicanga, muri za Kirorirwe, muri za Rucuru, muri za Masisi, ndetse na hariya muri za Nyiragongo. Abasirikare ba FARDC bagiye birukanka cyane ubwo M23 yabagabyeho ibitero, ariko kuri ubu General Mpezo aravuga ko FARDC itazongera kwiruka ahubwo ngo bazahangana na M23 bayivunira umuheto. General Mpezo Bruno urongoye rejiyo ya 34 mu gisirikare cya FARDC ikorera muri Kivu y'Amajyaruguru yabwiye abasirikare ba FARDC ko bagomba kwiminjira magafu kandi bakitegura ibitero bikomeye bya M23. General Mpezo Bruno avuga ko imirwanire ya FARDC irimo guhinduka kandi ngo bamaze kuronka imyimenyerezo ikomeye cyane, ibintu ngo bituma bagiye guhangana na M23
2023. Mu makuru yacu twagiye tubabwira ko FARDC yagiye ikubitwa inshuro ndetse M23 ni kenshi yagiye itangaza ko yafashe mpiri abasirikare ba FARDC ndetse abandi bagatoroka igisirikare cya FARDC bakajya mu barwanyi ba M23. Amakuru twamenye aremeza ko mu minsi ishize hari abasirikare bagera kuri 7 ba FARDC bongeye gutoroka igisirikare cya Congo bakajya mu barwanyi ba M23. Ku rundi ruhande ariko igisirikare cya Congo nacyo kimaze iminsi gitangaza ko hari abarwanyi ba M23 bacakiwe matekwa mu mujyi wa Goma. Umuvugizi w'igisirikare cya FARDC muri Kivu y'Amajyaruguru Colonel Njike Kayiko Guillaume aherutse kwerekana abagabo benshi cyane hariya mu mujyi wa Goma, akavuga ko ari abarwanyi ba M23 bafatiwe mu bice bya Mushaki barimo guhangana n'abasirikare ba EAC bakomoka mu gihugu cy'u Burundi. Uyu muvugizi wa gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru Colonel Njike Kayiko Guillaume akavuga ko ngo fireza FARDC zaguyemo umwanzi ariwe M23, bityo rero akavuga ko n'abandi bose bazabafata amatekwa. Kugeza ubu turi ko turavugana rero ibintu birakomeye cyane mu mujyi wa Goma. Umumenyesha makuru wacu Dani Faruku uherereye mu mujyi wa Goma amaze kutubwira ko ubwoba ari bwose mu banyagihugu, ndetse Dani Faruku aravuga ko yabonye abasirikare ba FARDC baryamiye amajanja mu mujyi wa Goma. Ibintu byari bitarakomera cyane kugeza ubwo abasirikare ba FARDC batangira gutangaza amakuru bavuga ko umujyi wa Goma wabugeramiwe, ndetse ubungubu abasirikare ba FARDC bakaba bashyizwe ku rwego rwa standby class 1, ni ukuvuga ko biteguye imirwano umunota ku munota, ndetse ibitwaro byabo bikaba birimo kwerekeza ku mwanzi bavuga ko ashobora guturuka muri teritwari ya Nyiragongo. Amakuru kandi arimo gutangazwa n'umumenyesha makuru wacu Dani Faruku aravuga ko abasirikare ba Monisco ndetse n'abasirikare ba FARDC ubungubu barimo gukora amarondo akomeye cyane yo guhangana n'abantu bitwaje ibirwanisho bakomeje kugaba udutero shuma mu mujyi wa Goma. Ubungubu gutembera mu mujyi wa Goma ku masaha y'umugoroba ni ibintu bikomeye cyane, ndetse umutekano ukomeje kuba ndanse hariya mu mujyi wa Goma. Hari amakuru avuga ko abantu bagera kuri 25 bamaze kwicwa muri igindwi iheze, ndetse amakuru akavuga ko bikekwa ko M23 ngo yaba yaramaze kwemfiritira mu mujyi wa Goma nk'uko byagiye bitangazwa n'umuvugizi wa gisirikare muri Kivu y'Amajyaruguru Colonel Njike Kayiko Guillaume. Ubungubu rero aho ikibazo cya M23 kigeze nuko ubutegetsi bwa Congo buvuga ko nta biganiro na bike buzagirana na M23 nayo iti muvuge muvuye aho, twebwe tuzakomeza kurwana kugeza igihe muzemerera ibiganiro. Hataganijwe inama ikomeye cyane, inama karundura y'abakuru b'ibihugu bya EAC, inama kandi izajyamo na sekretari jenerali wa ONU Bwana Antonio Guterres, inama izabera i Bujumbura mu gihugu cy'u Burundi. Iyi nama rero yitezweho gushaka umuti w'ikibazo cy'umutekano muke ukomeje kwimonogoza mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo. Gusa impande zishamiranye nta na rumwe rushaka kwemera, kubera ko Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ivuga ko nta biganiro na bike izagirana n'abarwanyi ba M23, kuko ivuga ko M23 ishyigikiwe n'igihugu cy'u Rwanda. Ngo niba koko ari abakongomani ni barambi intwaro hasi maze ngo bemere gusubira mu buzima busanzwe. M23 nayo yahise itangaza ko itazarambika intwaro zayo hasi, ndetse ko nta na kantonoma izabaho, ngo ntago bazemera kujya kugoterwa mu bigo bya gisirikare mu gihe ubutegetsi bwa Congo butemeye ibiganiro n'aba barwanyi ba Generali Sultani Makenga. Mu buryo budasanzwe ubwo ubutegetsi bwa Congo bwavugaga ko butazemera ibiganiro, General
Sultani Makenga Emmanuel yahise ajya ku rubuga rwa Twitter maze atangaza amajambo akomeye cyane avuga ko ibirimo gukorwa n'ubutegetsi bwa Congo ari chantage ndetse ko bidakwiye kurangaza abanyagihugu. General Sultani Makenga Emmanuel yahise avuga ko M23 yiteguye kurwana ndetse abigwaze vya politique n'abahinyanyura ivyiyi mirwano irimo kubera mu burasirazuba bwa Congo barabona neza ko hagiye kuba igindi mirwano ikomeye cyane mu burasirazuba bwa Congo. Kugeza ubu turiko turavugana impande zombi ziryamiye amajanja. FARDC yaguze ibitwaro bikomeye. M23 nayo imaze iminsi irimo gukora imyimenyerezo ikomeye cyane mu misozi ya Canzu na Runyoni muri teritwari ya Rucuru nkuko byatangajwe n'igisirikare cya FARDC ndetse bikanemezwa na ministre w'ingabo muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo Bwana Jean-Pierre Bemba uvuga ko M23 irimo kwitegura ibitero bikomeye cyane ndetse ko umujyi wa Goma wabugeramiwe. Bidateye kabiri rero umusirikare ufite ipeti rya general nawe yemeje ko M23 irimo gushaka kugaba ibitero mu mujyi wa Goma. Hagiye kuba intambara ikomeye cyane hagati y'abarwanyi ba M23 ndetse na FARDC ndetse amakuru ya nyuma arimo kutugeraho aravuga ko hari ibindi bitwaro bikomeye abarwanyi ba M23 bamaze gushinga ku misozi hariya muri teritwari ya Nyiragongo. Amakuru yihuta cyane arimo kuva mu gace ka Kibumba ndetse no ku misozi ya Nyundo ndetse amakuru arimo gutangazwa n'abasirikare ba FARDC aremeza neza ko abarwanyi ba M23 bamaze iminsi mu myiteguro ikomeye cyane yo kugaba ibitero kuri FARDC. Ubu noneho hari amakuru avuga ko hari imiduga myinshi ya M23 yaritwaye abasirikare benshi bakaba bamaze kwinjira mu duce dukikije parike ya Virunga. Aba barwanyi ba M23 ngo bari bafite ibitwaro bihambaye ndetse amakuru akavuga ko aba barwanyi baba bagera ku gihumbi biyongera ku bandi benshi bamaze kugera muri kariya gace ka teritwari ya Nyiragongo aho bivugwa ko General Sultani Makenga ndetse na Colonel Nzenze barimo gutegura ibitero bikomeye cyane bishobora kwibasira umujyi wa Goma. Hari amakuru kandi avuga ko abarwanyi ba M23 bamaze kwinjira mu mujyi wa Goma ndetse bamwe muri bo bakaba ari intasi zikomeye. Muri ubu ngubu rero umujyi wa Goma urageramiwe cyane ndetse harimo kugaragara ibikorwa by'umutekano muke aho ubutegetsi bwa Congo buvuga ko ari M23 irimo guhungabanya umutekano mu mujyi wa Goma. Amakuru kandi aravuga ko General Sultani Makenga ubu ngubu yamaze gukora ku barwanyi biwe abaherereye muri teritwari ya Rucuru ndetse n'abaherereye muri Nyiragongo bose ngo baryamiye amajanja barimo kwitegura kugaba ibitero bikomeye nyuma y'aho ubutegetsi bwa Congo bweruye bukavuga ko nta biganiro na bike buzagirana n'aba barwanyi ba M23. Mu gatondo ko kuri rigenekerezo rya gatanu rero nibwo ibintu byahinduye isura. Societe civile abanyagihugu ndetse n'abasirikare ba Congo baravuga ko biboneye abarwanyi benshi ba M23 hariya mu gace ka Kibumba. Umwe mu banyagihugu yabwiye umumenyeshamakuru wacu Dani Faruku mu majambo y'ubwoba bwinshi agira ati nibyo rwose twababonye abarwanyi ba M23 na abasirikare bakomeye kandi bigaragara ko bafite ibitwaro biremereye banyuze muri iriya misozi ikikije parike ya Virunga ndetse biragaragara ko igisirikare cya Congo bagiye kukigwa gituma nihatagira igikorwa M23 biragaragara ko ifite ingufu nyinshi cyane ndetse twebwe abanyagihugu dufite ubwoba. Uwundi munyagihugu yabwiye umumenyeshamakuru wacu mu majambo agira ati nibyo rwose higaragaje abasirikare benshi ba M23 ni benshi umuntu yavuga ko bagera nko ku gihumbi wenda. Twabonye mirongo miremire kuva mu masaha y'ijoro ndetse bari bahetse ibisasu biremereye cyane abandi bafite ibisanduku ubanza byari birimo amasasu. Aka gace kacu biragaragara ko kagiye kubamo imirwano ikomeye ndetse ubwoba ni bwose bwatwishe. Ubu ngubu ababishoboye barimo guhunga bava muri aka gace.
Ibingibi rero ni birimo gutangazwa n'abanyagihugu bahariya muri teritwari ya Nyiragongo mu gihe Societe Civile nayo ivuga ko irimo kubona abasirikare benshi ba M23 barimo kugenda banyura mu duce twakabaye tugenzurwa n'abasirikare ba EAC. Ibingibi kandi bikomeje guteza indyane hagati y'ubutegetsi bwa Congo n'abasirikare ba EAC, aho Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo ivuga ko aba basirikare bakigikiye M23. Kugeza ubu rero amakuru yizewe kandi dufite aremeza ko mu burasirazuba bwa Congo ibintu bigiye kudogera, nubwo hateganyijwe inama y'abakuru b'ibihugu izabera i Bujumbura, inama iziga ku mutekano muke ukomeje kwimonogoza mu burasirazuba bwa Congo. Amakuru aravuga ko M23 iryamiye amajanja, ndetse ko na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo nayo iryamiye amajanja. Ubu impande zombi zirimo kurebana y'ingwe, ndetse umunota ku munota mwakumva urusasu ruvuze, kubera ko FARDC yamaze gutegura wazarendo. FARDC yamaze gutegura ibitwaro bikomeye, ndetse abasirikare bari mu myimenyerezo mu makambi ya gisirikare ya Kamina bamaze kugera mu burasirazuba bwa Congo, ndetse n'ibitwaro byose byari bikenewe ngo byamaze kuhagera. Ubu ngubu ikigiye gukorwa ni uguhangana n'abarwanyi ba M23. Nyamara M23 abihweza ivya politike hari icyo bayinenga, bakavuga ko itarimo gusigura neza ikirimo kurwanira ngo ivuge niba ishaka imyanya ya politike cyangwa se niba ishaka gufata gace ku burasirazuba bwa Congo ngo ikayobore. Abihweza ivya politike bakabona ko M23 itarimo gusigura neza ikintu kirimo gutumirwana, ndetse n'ikintu irimo gushaka cyanyacyo. Nimwiyumvire namwe uko abihweze vya politike babisigura. Harije ngo ngubwo buriya koko bana basore ibyo bavanga, ntidushaka kujya muri gisirikare, ntidushaka kujya no muri zo nzego, niki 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 muri kuki badushaka kuzijyamo kandi nyine ibyo bashaka gusinya mbisubiremo, ntago kwisubira mu ijambo, kandi ibyo bashaka gusinya bibe implemented politically. Aho rero umuntu dukurikiye agiye gukuramo ikintu kimeze gute? Ni ikinyoma kizatuma Congo irwana buri munsi. Ntabwo ushaka kuva gushaka imyanya, kandi imyanya ntiyakugwa nabi. Ubwo ikinyoma ni cyo kinyoma cya mbere. Urumva? Leta ya Congo ishaka kubakira mu gisirikare, kandi ziko ifite nimero zanyu. Serio namba za gisirikare yanditse. Yego. Kandi ikindi kinyoma cya kabiri, ubwo muzesurana. Niyo meaning yari aho ngaho. Sibyo? Ntabwo tugwanira gukonkaringa ahantu. Bakubwira kujya muri sabyinyo no kujya mu iki? Uti nta buzima bwawe, kandi wabaye imyaka itanu. Ujya wemera ko wabaye imyaka. So ntabwo ari ikibazo cya Congo kizakemurwa n'ibinyoma no kubeshyana. Cyokora ni ibinyoma bijya bitanga resulta. Ubwo nibwo bwa mbere mu mateka y'isi tuzatubonye resulta ivuye mu kinyoma. Cyarababwe se ko n'ubundi politiki ari ibinyoma biraho? Ni ikinyoma ariko gifite umurongo. Burya wagombye kuvuga mparanira kujya muri politiki, baguha umwanya ukawanga. Bibiliya iravuga ngo niba guhamagara bagutumiye ahantu, ntukicare ku ntebe y'imbere hataza umuntu ukomeye bakavuga ngo rero M23 yagombye kubivuga iti mu byo turwanire kugira ngo tugire sekirite turarwanira ahubwo kujya mu ngabo z'igihugu ngo tuzivugurure, niwo murongo wa mbere bakaba basizaniraho. Icya kabiri, turashaka kujya no mu myanya y'ubutegetsi tukagira n'inteko ishinga amategeko, niki kugira ngo impaka mujya muzijye duhari, kuko niyo bavuga ba Canisius baravuga bati buriya butegetsi ntabwo bushoboye. Nyine bakajyamo babikosore, nibajyane ubwo bashoboye, bajyane experience militaire bafite. Ubundi experience militaire bafite bashaka kuyijyana he? Bashaka kujya mu gisirikare. Ibyo navuze bashaka kujyana kuri gucuruza mitiyo. Sinzi twavuga ko bashaka nyine kuyijyana iwabo bakahategeka bakateza imbere bakubaka ibikorwa remezo. Ushize ntiwambwiye ko hari ubwino bw'uko bashaka no gushyiraho ibinyamakuru. Hanyuma se noneho bahisemo inzira y'ikinyoma yo bashyira muri manifesto, abantu bikamenyekana bakari nabyo abantu badisikasingaho. Erega n'ubundi ya nzira y'ikinyoma nkubwira ku mpande zombi, nicyo ngicyo isobanuye. Kuko nakubwiye ngo ntiwavuga bari abasirikare ngo mukuremo uniform rero maze mwitahire batashye bagiye hehe? Ikindi bize ni kise bariye imyaka bamaze mu ishyamba babonye umwanya wo kujya kwiga ibindi bintu bihanitse, keka bagiye ngo barize kuri ubu ngubu. Nyamara n'abama intellectuel menshi M23 ku makuru naguha nuko iri mu bisirikare bifite abantu bize cyane b'abahanga muri aka karere. Murumva? Mu gihe ubundi nyeshyamba abantu b'ingegera ziri aho ngaho gusa bariho baragiye, bamwe bashoboye kwiga, sinivuguje ku byumvuze haruguru, ariko ntabwo wambwira ngo nanone ubwo buhanga bafite. Kereka ikintu cyabahira, kereka babonye amahoro ababyeyi bagataha bakabona mercenaria zigira bakajya kuba mercenaria n'iki byose, ariko ntabwo mercenaria yemewe mu mategeko
mu mategeko mpuzamahanga umenye ko umuntu kongo ishinjwa buriya na community international no kurokita abacanshuro kandi iniyo africaine yabishyize iherezo buriya mu bintu ishinjwa nabyo birimo ibyo nabyo tubyongere nkakubwira ikire nkakubwira ngo wenda buriya kareneja iyo abantu badafite ibintu biri ku murongo barwanira nakishaza ntabyo ifite rega urumva nkakwereka ko n'iyo umuntu wese arwanira abihawe bitakemura ikibazo bisa n'aho yashita acura ikindi yacura ikindi arwanira kuko ntabwo yajya kumusivira uriya yahita avuga ati n'abajyambere ntaraza n'imihanda ntirubako nabyo tukabirwanira ibyo biremewe byose sibyo ahubwo cyangwa se akanavuga ati none turanarwanira none tugiye kurwanira kujya muri ya myanya tutagiraga ukagira ngo ibyo batarwanira uyu munsi ni reserve y'icyo barwanira nk'impamvu ibyo barwanira bavuga babibonye ukagira ngo iyo ni uzi ibyo bita gutanga gukora imero ugatanga umugabo bagasa nkaho gushyira ikinani evidence bagasa nkaho bavuga ati tudatanga impamvu zose tukazimaraho reka tubabwire ibyo gucyura ababyeyi ya myaka itanu yo guha umutekano iwacu itanu eshatu tuzavugana ko tugiye kurwanira guhanira noneho nyuma yo kuzana ababyeyi kujya mu nteko no kujya mu myanya bakaba baranze gutwara impamvu icyarimwe cyangwa kongo ikavuga iti ngiye no kuri kongo kongo ikavuga iti turi ikirarika kuko ngo ni ikirarika reka natwe twibikira izi ngizi nayo najya ku mpande zombi uyu munsi ntabwo ni bugame bakavuga bati turabizi ko kugira ngo umuntu avugwe agire gute umunyapolitiki abone ibyo avuga batamwishyuza imihanda batamwishyuza amashanyarazi na airport n'iki byose uvuga intambara abakozi ntibahembwe amafaranga yagiye mu ntambara amezi abiri arashize abakozi iki n'iki ibi n'ibi umutekano muke u rwanda rwaduteye ibi bintu bikaba byabaye turufu kuko nayo ikavuga iti nitwimaraho impamvu za emuventura tukayiha byose indi manda tuzavuga iki nk'ubu turufu ya rwandofobi yo kuvuga ngo rwanda urabona ko Tshisekedi rwose yaramuhiriye umwanya wo kubazwa ngo imihanda watubwiye byagenze gute kuba dusezeranyije ngo uzasoza ibintu uzabirangiza gutya byagenze gute ubu ngubu nta n'umwanya bafite abadepite baramugarukiye urumva neza ikibazo cy'uruzina u rwanda ryabaye nk'icya gihanga cya yohana n'iki cyahuje abami babiri batavugaga rumwe ubu ngubu Tshisekedi bageze ku rwanda ahita b'inshuti ya Matata Ponyo akaba inshuti ya Mbere Mende bakavuga rumwe mbega izina u rwanda ryabaye nk'izina rihuza umunyekongo wese wagize ibibazo rikamusuraja muri politiki y'ibyo birashoboka kuba umuntu ashobora kuba afite ubunebwe na wikinesi akavuga ati nabonye iturufu irya kandi yumvikana muri rubanda aho kugira ngo bagishyuze imihanda baruzura imihanda bavuga ngo rwanda tukobeta aho kugira ngo abasirikare ubabaze impamvu bamaze badahembwa n'amezi ashize cyangwa se bajya agera asiyo nkeya ku rugamba cyangwa nta n'intangiro bafite baravuga u rwanda nirwo rudusahura rugira gute ibintu nk'ibyo ngibyo we neva no niba hari abahiriye rero nabo ubwo wenda n'undi azayiporofita wo muri manda zindi zizaza hari ubwo ngubwo urimo kubona kongo imeze gute mu myaka ijana irimo akavuyo irimo induruburi irimo akaduruvayo buri wese yungukiramo undi ukwe kubera ko ntabwo amaherezo nidukomeza gucukumbura neza ibintu tuba tuvuga ntabwo tuzasanga ko ibibera muri kongo ari igihombo kuri buri wese uri muri izo anje tuzacukumbura igihe kimwe reka tuzabikora ubushakashatsi dusange hari abo bikiza hari abana bamwe boherejwe n'ababyeyi babo kurwanira impamvu babwiwe bazisanga abo bana icyo bagezeho atari cyo ababyeyi babatumye harakiye hakira abayobozi babo abakomanda babo abayobozi babo muri kadire politiki usanga muri kongo turimo kuvuga hakize abaminisitire abaperezida abadepite bamwe miliyoni cumi n'imwe z'amadolari ariko n'ubundi igihe si ubwa mbere byaba bivuzwe miliyoni makumyabiri n'imwe nako ku kwezi ko bamwe ngo baba babyihishe inyuma urumva ubwo rero ahubwo sinzi wenda abazatunga itoci bakagira icyo babona niba bazanzura iki simbizi icyo bazanzura sindimo kukibona hafi ariko ibuye ryagaga ntabwo riba rikisha isuka wenda ntihazabura umuturage upfupfunyuka ahantu sibyo ugasanga uwari mayimayi urwanira ibirombe ni mayimayi urwanira amahoro arambye y'igihe kizaza kugira ngo na bya birombe acukuye cyangwa byacukurwa bizamugirire akamaro n'urubyaro rwe ariko kuba uzaba wenda witwa ko uri umurwanyi urwanira ikintu umwuzukuru wawe udafite icyizere cy'uko azabaho nawe akazasazira muri ibyo birombe ari mayimayi nkawe atagize ikintu azamukaho mu iterambere byazaba ikibazo gusa ikibazo kizaza mu gihe nakubwiraga nyine oya n'ababyeyi bashobora gukora imyigaragambyo mu mutima bakarindije none se ibyo nakubwira abantu babaye desi kubera izi ntambara za revolusiyo zigenda zitarangira muri kongo ugira ngo bene bariya abantu niba hari nk'inkunga y'ibitekerezo n'izindi nkunga runaka ntabona ko nita amazina hano ugira ngo bene ubu ngubu abakikora ku mufuka cyangwa ku mutima ngo aratere inkunga revolusiyo
ashaka iki agira wagacika intege acigireje kuba ku muryango we akiwa kuga akavuga ati ndi kwisi aho nzagwa nzaguhanga ariko biriya ntago bimpa icyizere nibyo bushize nta kizere byamanye kandi naho urabona ikibazo hano kiri ku ruhande rwa Kongo Kinshasa nta mukozi urimo nta muperezida urimo cyangwa ubutegetsi urimo gutravaya ngo bwemeze abaturage icyundi wa icyundi the previous one icyo yasimbuye atemeje we akibemeze barimo gushaka gukinisha iturufu nundi yakinishije kandi ntireyisize for instance Kinshasa urumva Sadek ariyo yakwinjira muri intamba gisirikare kandi Sadek yinjiye gisirikare muri intambara ntiyakemura ikibazo completement none se niba uzana umuti uwo wasimbuye yakoresheje ntusigura urangije ikibazo urashaka kwemeza abantu ki ubanza ntega amatwe Tshisekedi arimo guhurumbirira iturufu yakemura ikibazo Kabila yakoresheje bikanga bikanga ni nkuko waba uri umuganga urumva urimo kuvura ubuntu uvuye indwara umuntu yanze gukira irimo kunanirana gukira baguha dossier ugakomeza gukoresha wa muti utarakemuye ikibazo kubizamo byakozwe ubwo usaba uri umuganga wanyawe iyo ni repetition y'umuti sibyo kandi nko mu buganga abantu b'ubuganga iyo ukoresheje umuti utariwo ushobora gutuma indwara ibagarara bikurushwa ari mese aho tuumviye kuri leta Kinshasa ngiye kuri mu Ventura Emu Ventura ni hambira ku masezerano kuri yo Ventura muri 2009 imyaka 10 ninga yagiye gushira yayigejeje kuki kuki mu Ventura buri kuki mu Ventura iri fiere yo kwitirirwa izina y'ikintu kitatanze umusaruro niba ari titwe SNDP ngo yitwe SNDP ya kabiri ikomeza ibyo birindiro byayo tuvuge turi SNDP mu ngubu kirwana igahita yataka izina ry'amasezerano izina rishingiye ku itariki y'amasezerano yasinyiweho ayo masezerano akamaze imyaka 15 nta kintu atanze ubundi amasezerano yimariye iki iyi komprene ngamasezerano ya Nairobi yayimariye iki Rwanda yayimariye iki Bujumbura yayimariye iki Kinshasa irimo kurwanisha intwaro abandi barwanishije babanje zitagize zitanga urumva M23 irimo kurwanisha intwaro zabanje zitagize icyo zitanga urumva abantu bameze nkaho barimo gukinisha tactique mu kibuga n'abakinyi urumva dore abakinyi nta mpinduka na tactique nta mpinduka hari ubwo umukino wameze gute wajya kureba n'ubwo horose na Manchester so muri Kongo wabuzire zirita wabuzire zirita nkubwire zirita ya mbere okay M23 nyamuna ngo kwihamagara kuri za kamera n'undi ayihamagaye niba guha amasezerano idem ameze kimwe na Nairobi bazongera bayice nka Nairobi ya mbere zero shemikaramo urumva M23 niba nta kindi gishyashya tuzi ntacyo bavuga urumva bivuze ngo ibyo mwavuganyeho byose musubiye mu mujyo n'ubundi usa nk'uwo mwari murimo ariko implementation urumva methode za implementation n'aba implementers babishyira mu bikorwa ntihagire igihinduka no mu bitekerezo ntacyo mwagezeho n'ubundi ntacyo bizageraho icyo bivuze n'iki rero wa mugani wa mutwe w'inyeshyamba witwa biroza bishambuke urumva icyo bivuze bagombye gusambura ibintu byose byagiyeho harimo na San City bakareba ibinyoma byari birimo bituma umuntu wese ugiye gukoraho akora hakababwa ubushize wambwiye ko Nyaga yabonye ibi bintu bitavamo akigendera Nyaga dine na Arufazari uri yuje nawe azasubira azagenda na Moniski zaguruka urumva byose biroze bishambuke so no kuvuga iki rero n'abahanga bafasha Kongo mbere yo kuyikwegera Bujumbura mu nama mbere yo kuyikwegera wherever aho wavuga hose niba banze barebe ngo kutwa aba bantu ino krize kigenda ikweduka ko twagiye San City San City kukitarangiza ikibazo ko twagiye Nairobi kukitarangiza ikibazo ko twicaye Goma igihe kimwe kukitarangiza ikibazo ubundi ro 23 Mars muri 2009 niki cyabujije ko imyaka 15 byanditse gute ikintu cyanditsemo muri ibi kandi suga bitwa ikintu kijya gusa gute bango bajye muri tiroir bakore ibintu byose bya kera ndiye kugira umukubwira bije bije ya Monisco kuki yabonetse niba kubwira iyi Addis Ababa peace framework bara inoka akoroka de Addis Ababa bakwereka yuko hari byo iba itelevel police 4 iri ya police 4 ni roni ni niyo european na america n'iki byose bintu ngibyo bari bashinzwe gutanga n'amafaranga muri yo case iyo gukemura ibibazo biri muri Kongo no byaga bigari ntago babuza amafaranga ahubwo kubera icyo abantu uyu munsi bajya gutakoringa dossier nshyashya badahereye kuzakera barazinenga iki aka karere mu buryo gashaka gukemereza muri Kongo kameze nk'umugabo waryohewe na poligami
aho arayumva yagenda asogongera ku mugore wose abone nabo bashumva basogongera kuri capitale zose no kuri agreement eh nyamara umugore mukuru arahari ntacyo umunenge watu umugore wa mbere wa munenge iki ntacyo arajya guciraho maso se ashwe ni imfura y'i Rwanda ntama y'Imana guteze nisi buyoga se hari kibazo atishwe ngarama se hari kibazo bate ntacyo kiri ngarama none se abagore bose urushaka niki ndashaka bose kubasogongera ese muri Republika ya Demokarasi ya Kongo bashaka gusogongera kuri buri kintu kise kuri buri capitale n'isezerano ryayo ryose bakazazimara ku isi ubutaha bazajya Sydney na Canberra muri Australia ubundi bajye Shanghai China na Taiwan na Taipei muri Taiwan ni barambirwa muri Afrika bazajya na Vancouver muri Canada bajye gusinyira yandi ni bazarangira bageze hamwe abeskimo baba muri pole nora aba ijoro rimwe n'umunsi umwe mu mwaka kuko ibyo bakeneye muri agreements barabifite bije ntibayibuze ikindi bashaka n'iki hejuru y'ibyo bafite Congo what do you want kwejuru ibintu mufite so aha rero niho hagira kaneja abantu bakavuga bati niba politique ibamo umukino wenda gusa n'ikinyoma cyangwa se bifite bimeze kugishikino n'igishike n'urubingo urumva ari ibintu bidasaba idaso ubwo biravuze ngo tugiye kwimagina kubera ko kanije urabizi muri kunyamakuru yego ugitangira guhiga yawe kandi ayibonye uhita makuru kuko uwo ayatera yakwinye reka twishakira makuru muri Kongo rero ubu tugiye gushaka makuru n'impamvu buri wese yagwa ashaka kurwandira tandika M23 na reason mu rwandira mushaka iki mwabasore mwe mwabagabo mwe mwankumi mwe mwe mfite n'abakobwa benshi mushaka igihugu mwigengaho ariko muzakibona mu rushye ahubwo amakuru avuga ko banakibonye oya nta drapo bajya ntandirimbo y'igihugu iyo radio na televiziyo bazisaye ishinga tubaza turebe ibirango bizajya nyamara ngo hari amasezerano atarajya hanze ntarajya hanze yasinyiwe Rwanda Addis rero kubaza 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 oya icyo kiganiro gese nyirimo urumva avuga ko Tshisekedi rwose yabihaye umugisha mu buryo bukomeye cyane urumva turi kwishakira amakuru se turi kwishakira amakuru kirimo nyine turi reka tuyashake nangira kanzana ngatumye n'umukiri tubushyiraho hanze aba basore bambaye neza giye cy'imyaka 10 ngo bagiye kwategeka nyamara 10 10 se shaho 10 forever urumva nyine bitangira gahoro gahoro wagazi ukuca amaso ujye umuriza kuri kamera inka arariwe kera urumva kuko ibi nibyo turimo gutekereza ndetse kubanza kubiduhereza byose biri ku meza urumva ariko byose byakabaye bijya ku meza nako aho ndikosoye ariko nko kwashyira ibintu ku meza uri kubishyira mu isutabure umuntu akajya arira wenda ifi ku meza agafata brochette munsi ya meza muri tiroir agakoramo akabura hano ku meza turashaka amasezerano turashaka gusinya n'iki ayo mufite ku meza ntahagije Kongo nayo murabona ntidushobora kubinjiza mu gisirikare kandi mwarabinjije muba waruje Bugande urumva ntitubashaka muri abanyarwanda n'abanyarwanda uri ingoma yarindaga wa mugani se wa Tshisekedi buriya byumvikane ko banakuranye baziranye none umuntu warindaga so arinda so Tshisekedi nyakubaho so yarindaga yarindwaga n'abanyarwanda ubwo bantu bajya bashushanya isi nako kuri social media dukoma amashyi tugire gute ubwo rero ubanza kutubwira ibyo buri wese ahirimbanira arikisha sa ntawabanye ikintu ishaka ari mu vetona kinisha tujye kwishakira amakuru niba ari igihugu bakibaye mu kijyana ariko abaturage babona gahenge ababyeyi bataye nta kuntu abantu bashobora kubaho ibaza ariko kukarindira nk'umuntu upfire mu nkambi y'impunzi agira igihugu agahenda apfana cyangwa yoheje umwana abana bakamushiraho uruzi hano hari Kanyarucinya urayumva ujye uyumva uzi abana baguye Kanyarucinya muri Ventura 2012 hari habere intambara mbi cyane buriya niyo mpamvu ari umusirikare bwa Kanyarucinya kwiruka kubera hamuka afite cyangwa se ihungabana niko basigaye bavuga none se ababyeyi bazahera muri ibyo waba telefoni ya makenga mu telefoni aro abana bacu twaguha ibiti badusubiza bajya kwiga cyangwa se mutubwira ibyo murimo